kwereka ni inyuza nyuze gake ya muri APR gake ya gake ya na pyramide. Aha. Hara bacyari gikinyi kitwa Ahmed Tawfik. Nyame Tawfik. Iki ni gikinyi cya pyramide. Cyavuze kiti urumva? Yavuze ngo ikipe y'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda tuzakina nayo. Ubushize twagiye Kigali baraduhaga ma tuhanganyiriza ubusa kubusa nubwo twayogeye uburimiro tukayitsinda ibitego bitandatu kubusa mu rugo ariko kukogeraho uburimiro ninge ugaciyeho bitandatu kimwe bitandatu kimwe cyagiyemo harya ne cyagiyemo cya penalty cya Victor Mbauma yego cyagiyemo ako ko kugeraho uburimiro ariko ninge ukonje ubwo nyine uri muri ryo ngoro nyine ninge ugaciyeho nimugire ngo kugeraho uburimiro mu misiri barabizi mu cyarabu yabivuze ibyo ngibyo yabivuze mu cyarabu Ahmed Tawfik rero yavuze kuko byagenda kose ngo bagomba kuzaza mu Rwanda aperi bakabanza bakayitsindira mu Rwanda eh none no byo kuvuga ngo kunganya nayo cyangwa ngo bya bindi bazaga ngo bigamisha bigamisha hajya kuri Kigali Press Stadium ngo banamenye ko ari ku mahoro ngo banamenye ko ari gistade ngo kinini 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 kandi ngo cy'ubwatsi none ngo bya bindi ngo bavuga ngo bari gushya ngo urumva ibyifuzo bye kuko na aperi nayo yakubwira iti nago bagomba kudutsindira hanga kandi yanabyerekanye ko ekipi yahindutse aperi rero batije muri bari baratije mu ikipe yitwa ZFC baherutse gutinda nyiba twaye igikombe cy'amahoro cy'amahoro cyo muri Misiri igikombe cy'amahoro cyo muri Misiri cy'igihugu wowe ngo yitwa Majid Majid nawe yavuze ati nari naragiye muri ZFC bitewe nuko ntari nakazamuye urwego ntari ku rwego rwa piramide atari ku imbaraga nzanye muri piramide mu gihe cyose bazaba bangiriye icyizere cyo gukina muri iyi mikino ya Champions League ati munyitege kuri uwo mukino wa APR nako nagasore kanyura ku ruhande kabiri gita kaguruka ugira ngo numuyaga ukunyuzeho wishuheri bose bari gutangaza nuko itangazo bari gutangaza mutangaza ajya taryumva ngo we najye kubimenyesha abace yamani bari buryo kibafata ingamba bazuzo kuzirinda aba bakinyi ba Ahmed Tawfik ndetse na n'uyu nguyu navuga na Fiston Mayer we ntaravuga ntaravuga cyazavugira mu kibuga ijambo rya mukuru ntiriraza ijambo rya mukuru we aravuga ati ngiyewe ndi ngo nyina sho abashaka ko arimo baratangaza ibyo ngibyo bakabazi kare APR bahuye nayo abo nabataragiye harundi witwa Ture nawe yatangaje Ture nawe yavuze ati byarangoye nubwo nanjye ndi umwirabura hariya gukinira kuri synthetique ubwo twakinaga umukino ubanza wo mu ri Champions League y'umwaka ushize atari kubu ngubu icyo kibuga nanjye uko ndi kukibona kuko n'amafoto agenda akagera yo igiriye birumvikana nako babirwa ati ni ikibuga rwose kizaduha ama espace yo gukiniramo ati ku buryo uko byagenda kose iyi kipe ya APR uko twakinye turi kuri Kigali Press Stadium ati ariko tuzakina turi ku mahoro ariko ubwo bamenye kuko batangaza kose APR nayo yahatsindiye ibitego bibiri ku busa ni Ibrahim Ture mutangaza ati aha uri muri akanga bya biri byawe abakinyi bagutumye ngo ugende ubwire APR n'abambari bayo uwitwa Ahmed Tawfik nanjye ngo bantumyereke ngo nabo bagutumye nawe bora kureba Ahmed Tawfik nanjye ndi umunyarwanda Ahmed Tawfik yavuze ko ngo akazi kagomba kurangirira i Kigali urumva ngo byari byo kuzajya gutegereza ko baba bapfunyikira gapfunyika k'ibitego bitandatu fati ntagaratangaza fati we ntago aravuga
Mustafa Fati nawe ntari ntabwo yari yavuga. Yo bazonze cyane mu misiri we ntaravuga. Mustafa Fati nawe ntabwo yari yavuga. Ahmed Tawfik umfite ijambo rya Ahmed Tawfik. Numuvugizi n'undi witwa Ibrahim. Reka nibikinyi. N'abakinyi bwabo bari kwitangaza. Bari bari ikirigita. Ngo byamaze kubona kiriya kibuga cya Stade Amahoro. Birabuze cyane. Bika kabuga bagiye bakatubindikiranyaho bakagenda batwegeranya bavuza n'ubuntu tutazi bagendaga burumwigira tukagira ngo buri kuturya mu matwi. Ati kiriya kibuga twabonye ko kingana cyahariye. Bati noneho tuzaboneramo uburyo bw'imikinire tubakabukira ama espace tubakabukira TikTok. Reka tubategereze ko ibyo byapenda yo. Kandi kitwa Majid. Majid ndakazi. Urakazi. Kavuze kati nge sinigeze mbona umwanya uhagije wo kwigaragaza imbere y'ikipe yapi. Atari kumunda kibanzamo. Atari kumunda hari. Umunsi umutoza azaba yangiriye ikizere. Nzabere kuwondiwe. Aha. Ngo rero ugende ubwire ngo myitegure bayikaze bayikaze imyitozo. Abandi bawe wemera ba Muhammad baramindi ba. Bacyaza amaguru kuko uko birukankanaga mukuru biruka bidogeje ubundi mu myitozo mbabona uko bayobosekaga bazazama imirisho si ya yindi uko mwirukankanaga bafayitote mubafata mubajwigura ntabwo ariko bahamwe abo uyoberwa ko uyoberwa ko bakunyuzeho hari igihe ugira ngo ntabwo bakunyuzeho kandi bakunyuzeho kare Gorero ngo gubutumwa bwa piramide rero no gubutumwa bwa piramide rero n'idyasi rwose ubwo buzagenda busakara azagenda bibabwira rwose ice yabamenyereje n'ukubaha ubutumwa bwiza urugendo ntiruraza nyine bwo makuru uko bazaza ntago birahagaragara ariko burabaza ko bo bikiriye bo baza ntago gutegatega bivuga ngo tuyagira ngo za turikira na bagenda bugenzero ya baraza bakayiterekari ku kibuga cy'indege ni direct icyo bita amafaranga ibyo rero ngiye kwanguko aha ubwo rero Leonidas tugiye kujya muri Rayon Sports niyo twerekejemo bose bari gutangaza ni ukwitangaza bari gutangaza mutangaza ajya ataryumva ngo we najye kubimenyesha abace y'amani barebe uburyo kibafata ingamba bazozo kuzirinda babakinyi ba Ahmed Tawfik ndetse na n'uyu nguyu navuga na Fiston Mayele. Fiston Mayele we ntaravuga. Ntaravuga. Zazavugira mu kibuga. Ijambo rya mukuru ntiriraza. Ijambo rya mukuru we aravuga ati ngewe ndi. Ngo nyine abashobora kuba barimo baratangaza ibyo ngibyo bakabazi ko ari APR bahuye nayo. Abo ni abataragiye. Hari undi witwa Ture. Ture nawe yatangaje. Ture nawe yavuze ati byarangoye nubwo nanjye ndi umwirabura hariya gukinira kuri synthetique ubwo twakinaga umukino ubanza wo muri Champions League y'umwaka ushize atari ku bungubu icyo kibuga nanjye uko ndi kukibona kuko n'amafoto agenda akagerayo igiriye birumvikana nago babirwa ati ni ikibuga rwose kizaduha ama espace yo gukiniramo ati ku buryo uko byagenda kose iyi kipe ya APR uko twakinye turi kuri Kigali Pele Stadium atari ko tuzakira turi ku mahoro ariko ubwo bamenye kuko batangaza ko APR nayo yahatsindiye ibitego bibiri ku busa ni Ibrahim Ture mutangaza aha uri muri akanga bya biri byawe abakinyi bagutumye ubutumwa ngo ngugende ubwira APR n'abambari bayo uwitwa Ahmed Tawfik nange ngo bantu myereke ngo nabo bagutumye nawe urakureba Ahmed Tawfik nange ndi umunyarwanda Ahmed Tawfik yavuze ko ngo akazi kagomba kurangirira i Kigali urumva ngo byaba nibyo kuzajya gutegereza ko babapfunyikira gapfunyika k'ibitego bitandatu Fati ntago aratangaza Fati we ntago aravuga Mustafa Fati nawe ntago yari yavuga bazonze cyane mu misiri we ntaravuga Mustafa Fati nawe ntago yari yavuga Ahmed Tawfik umfite ijambo rya Ahmed Tawfik numuvugizi n'undi witwa Ibrahim reka nibikinyi n'abakinyi bwabo bari kwitangaza bari bari ikirigita ngo byamaze kubona kiriya kibuga cya Stade Amahoro birabuze cyane bika kabuga bagiye bakatubindikiranyaho bakagenda batwegeranya bavuza n'ubuntu tutazi bagendaga burumwigira tukagira ngo buri kuturya mu matwi ati kiriya kibuga twabonye ko kingana cyahariye bati noneho tuzaboneramo uburyo bw'imikinire tubakabukira ama espace tubakabukira TikTok reka tubategereze ko ibyo byapenda yo kitwa Majid Majid ndakazi urakazi kavuze kati nge sinigeze mbona umwanya uhagije wo kwigaragaza imbere y'ikipe yapi atari kumunda kibanzamo atari kumunda hari umunsi umutoza azaba yangiriye ikizere nzabere kuwondiwe aha
ubwo rero ugenda ubwire ubwo myiteguro bayikaze bayikaze imyitozo abandi babo wemera ba Muhammad baramini ba bacyaza amaguru kuko uko birukankanaga mukuru biruka bidogeje ubundi myitozo mbabona uko bayose kagazazam imirisho se yayindi uko mwirukankanaga bafayitote mu bafata mu ba jwigura ntago ariko bamwe abo uyoborwa ko bakunyuyoborwa ko bakunyuzeho ari giye ugira ngo ntago bakunyuzeho kandi bakunyuzeho kare ngo rero ngo ubutumwa bwa piramide n'ubwo ubutumwa bwa piramide rero n'ibyasi rwose ubwo buzagenda busakara azagenda bibabwira rwose icye yabamenyereje n'ukubaha ubutumwa bwiza urugendo niruraza nyine bwo makuru uko bazaza ntitura ntago birahagaragara ariko burabaza ko bo bikiriye bo baza ntago gutegatega bivuga ngo tunyirango za bamutangaza bagenda bugenzero ya baraza bakayiterekari ya ku kibuga cy'indege ni direct ni direct cyo bita amafaranga ibyo rero ngiko nguko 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 aha ubwo rero Leonidas tugiye kujya muri Rayon Sports niyo twerekejemo